akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose nivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho. Mwese abashobora kuba badukurikiranye muri aya masaha aho muherereye hose, tubaramukije mu izina rya Yesu. Twifuje kandi twishimiye n'umunezero mwinshi gusangira namwe ibiganiro byo mu ijambo ry'Imana, kandi njye ugiye kubibagezaho nitwa Ndege ya Dani, kandi nkaba ndi umugorozi ukora n'umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Kuko tugiye gusoma ibyanditswe byera no kumva icyo Imana itubwirira muri byo, reka tubanze dusenge kugira ngo Umwuka Wera ashobore kutubera umuyobozi mu ijambo ry'Imana. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye uburinzi bwawe bukomeza Mwami Imana kutubeshaho, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ijambo ryawe tugiye gusoma imbaraga y'Umwuka Wera yaryandikishije iryandike no mu mitima yacu, riducungure ritubere umurinzi muri iyi si y'ibyaha, rizaduheshe amaherezo meza yo kwinjira mu bugingo buhoraho, tubisabye mu izina rya Yesu. Noneho rero tugiye kuganirira hamwe ijambo ry'Imana, kandi insanganyamatsiko y'ijambo tugiye kuganirira hamwe iri kutubwira iti akamaro k'ijambo ry'Imana. Se ijambo ry'Imana ryaba ritumariye iki? Ubundi mbere yuko dusobanukirwa n'akamaro k'ijambo ry'Imana, turasabwa kubanza twamenya Imana iyo ari yo n'ijambo rivuye mu kanwa kayo iryo ari ryo. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 45 umurongo waho n'umurongo wa 9 turasoma tugere ku murongo waho wa 12. Aho ngaho turahasanga ububasha bw'Imana n'ubushobozi bwayo, hanyuma tuze kurebera hamwe n'akamaro k'ijambo rivuye mu kanwa kayo, icyo rishobora kumarira abaryakiriye mu mitima yabo ariko babanje basobanukirwa n'Imana icyaricyo. Haranditswe ngo utonganye yamuremye azabona ishano, kandi arurujo mu zindi njo z'isi. Mbese ibumba ryabaza uri bumba riti urabumba iki, cyangwa icurema cyavuga kiti nta ntukwi afite? Azabona ishano ubaza sati urabyara iki, akabaza nyina ati utwite iki? Uwiteka Uwera wa Isirayeli umuremyi we arabaza ati mbese mwangisha impaka z'ibizaza, mukantegekera iby'abahungu banje n'ibyo nkoresha intoki? Naremye isi nyiremeramo abantu, ijuru naribambiye nararyibambiye n'intoke zanje, n'ingabo zaryo zose ndazitegeka, Imana yakihimbazwe. Ubu ni ububasha bw'Imana, niyo yaremye isi aho uherereye hose ku isi, niba witwa umuntu waremwe n'Imana. Ikindi kandi niba witegereza isi nayo yaremwe n'Imana, ndetse n'ijuru naryo niyo yariremye. Niba uri umuntu uri ikiremwa cy'Imana, ntabwo twayoberwa yuko Imana ari umuremyi wacu, kandi hari ibimenyetso simusiga biturangira ko Imana ari umuremyi wacu. Umurongo wa 18 w'icyo gice cya 45 cya Yesaya hari aya magambo agira ati kuko Uwiteka waremye ijuru ari we Mana, ariwe waremye isi akayibumba akayikomeza, ntiyayiremye idafite ishusho ahubwo yayiremeye guturwaho, aravuga ati ninje Uwiteka nta wundi ubaho. Iyo Mana yaremye isi, iyo Mana yaremye ijuru, iyo Mana yaremye umuntu ku ishusho yayo ikamuremera n'umufasha ariwe Eva, uwo muntu ari Adamu, ikabaha itegeko ngo babyare bororoke buzure isi, niyo Mana ishobora byose.
byanditswe biratubwiye ngo ninje uwiteka nta wundi ubaho. Murongo wa 19 w'icyo gice cya Yesaya 45 iravuga ngo sinavugiye mu rwihisho kandi ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima sinabwiye urubyaro rwa Yakobo nti muranshakira ubusa, njyewe Uwiteka mvuga ibyo gukiranuka mbwiriza amagambo atunganye. Uwiteka niwe uvuga ibyo gukiranuka. Ndetse ku murongo wa 23 haravuga ngo ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanje niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa yuko amavi yose azamfukamira indimi zose akaba arinje zirahira. Iri jambo ni ry'agaciro gakomeye ritwereka ku Imana ari umuremyi, kandi ijambo rivuye mu kanwa kayo ni ijambo rikiranuka, ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo ritavuguruzwa kuko riba rivuzwe n'Imana ishobora byose. Noneho muri insanganyamatsiko yacu turakomeza kurebera hamwe akamaro k'ijambo ry'Imana. Ijambo rivuye mu kanwa k'Imana, iyo mana tumaze kubona umuremyi w'isi, umuremyi w'ijuru, iyo mana ikomeye yaremye umuntu kugira ngo ature ku isi, ijambo rivuye mu kanwa kayo rifite akamaro. Nk'uko twamaze kubona hashize agaciro k'ijambo ry'Imana n'uburyo ijambo rivuye mu kanwa k'Imana riba rikomeye, noneho reka dukomeze turebere hamwe akamaro k'ijambo ry'Imana kuba ryakira mu mitima yabo. Mu gitabo cya Timoteo ya 2, urwandiko Paulo yandikiye Timoteo ni urwandiko rwa 2, igice ni cya 3, turasoma ku murongo waho wa 16, haranditswe ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashitse afite ibimukwiriye byose ngo abone uko akora imirimo myiza yose. Ngaka kamaro gakomeye ijambo ry'Imana rikora mu mutima w'umuntu ryakiriye. Iyo umaze kwakira ijambo ry'Imana rigira umumaro wo kukwigisha, rigira umumaro wo kugutunganya, rigira umumaro wo kukwemeza ibyaha, rikagira umumaro w'ingenzi cyane wo kuguhanira gukiranuka. Iryo jambo ryiza ry'Imana ririba rivuye mu kanwa k'Imana ntabwo ryazanywe n'ubushake bw'abantu. Ibyo tubisanga mu rwandiko Petero yanditse rwa 2, igice ni cya 1, urwandiko rwa 2 rwa Petero igice cya 1 kuri uyu murongo waho wa 19. Tuhasanga amagambo meza agira ati mu gice cya 1 ku murongo wa 19, nyamara dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzamukoze neza ni muryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimuri kirahacuza umwijima rigakesha ijoro rikageza hinyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Iryo jambo ryahanuwe ni Yesu Kristo, ariwe jambo ry'Imana, ariwe Imana yaremesheje isi. Murongo wa 20, ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanura ku muntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Ijambo ry'Imana kugira ngo rishobore kugera mu ku bantu riboneke no muri Bibiliya, ibyanditswe byera, ibyanditswe biratubwiye ngo mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanura ku muntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Mu gitabo cy'ugwambere rwa Petero igice cya 1 ku murongo wa 10 haratubwira ngo abahanuzi bahanuye byakogakiza barondora iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye, barondora igihe icyaricyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari uri muri bo, agahamya imibaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka, kandi bahishurirwa yuko batabyiyerekewe ahubwo kwari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza babwirijwe n'umwuka wera woherejwe uva mu ijuru, kandi ibyo abamarayika babigiriye amatsiko bashaka kubirunguruka Imana yakihimbazwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana ryavaga ku Mana binyuze mu bahanuzi, binyuze ku ntumwa, maze rikagera kuba Imana yashakaga kurigezaho. Ijambo ry'Imana rimaze kwakirwa mu mitima y'abahungu n'abakobwa, abagabo n'abagore,
abasore n'abakobwa ndetse n'abana bato. Iryo jambo ibyanditswe bitubwira ko ribagirira umumaro ukomeye cyane. Ndetse muri Zaburi 119 umurongo w'ijana na gatatu hatubwira ko iryo jambo rigeze mu mitima y'abantu ribaryohera. Rirabaryohera maze bigatuma barikunda. Hari abantu benshi badakunda ijambo ry'Imana. Niyo batangiye kurisoma mu ngo zabo barasinzira. Abandi iyo baritegeye amatwi munsi ntabwo bamenya ibyo bizi. Ariko ijambo ry'Imana ribonye umwanya mu mutima w'umuntu riramuryohera. Zaburi 119 umurongo w'103 haranditswe ngo yego amagambo yawe aryohereye ubu bugeni mu nkanka zanje arusha ubuki kundyohera mu kanwa kanje. Ndongera nsomira ijambo kuko ari ryiza kandi ntiryumwuka. Ni Zaburi 119:103 umurongo. Amagambo yawe andyohera ubu bugeni mu kanwa kanje arusha ubuki kundyohera mu kanwa kanje. Ijambo ry'Imana riraryoha rifite umumaro urusha n'ububuki. Ndetse umurongo w'105 hatubwira ko ijambo ryawe aritabaza ry'ibirenge byanjye n'umucyo umurikira inzira zanjye. Ijambo ry'Imana abantu baryakiriye ribahindukira itabaza. Ijambo ry'Imana y'abantu baryakiriye rirongera rikabahindukira umucyo umurikira inzira zabo. Reka tunavuge ko ijambo ry'Imana rifite akamaro kuguhindura abantu. Uko umuntu atarari kera rikamuhindura. Ijambo ry'Imana rifite ubwo bubasha bwo guhindura abantu, rigahindura abagabo n'abagore. Ni mu gitabo cy'Imigani igice ni cya mbere, reka dusome kuri ya murongo waho wa 23. Ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo guhindura abantu. Haranditswe ngo nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Ijambo ry'Imana rifite ububasha bwo guhindura abantu bagahinduka bakaba abagabo beza n'abagore beza. Ndetse mu migani igice cya mbere cya kabiri, imigani igice cya kabiri ku murongo waho wa mbere duhereye aho, hari igitekerezo kiza cyane. Mwana wanjye, niwemera amagambo yanjye ugakomeza amategeko yanjye, bituma utegera amatwi ubwenge, umutima wawe ukawuhugurira kujijuka. Niba uririra ubwenge bwo guhitamo kandi rwijyawe ukarirangurira urihamagaza kujijuka, ukabushaka nk'ifeza, ukabugenzura nk'ugenzura ubutunzi buhishwe, nibwo uzamenya kubaho Uwiteka icyo ari cyo, ukabona kumenya Imana. Uwiteka ni utanga ubwenge, mu kanwa ke havamo kumenya no kujijuka. Abikira abakiranutsi agakiza, abagendana umurava babera ingabo, kugira ngo arinde amayira y'imanza zitabera kandi atunganye inzira z'abera be. Ijambo ry'Imana iyo ribonye umwanya mu mutima wawe uhinduka umwana w'Imana. Uwiteka arakurinda, Uwiteka aragufasha, Uwiteka arakuyobora maze akakubera umufasha mu bihe byose. Umurongo wa 9, nibwo uzamenya gukiranuka n'imanza zitabera no gutungana ndetse n'inzira zose zitunganye, nuko ubwenge buzinjira mu mutima wawe kandi kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe. Amakenga azakubera umurinzi, kujijuka kuzagukiza, kugira ngo bigukure mu nzira y'ibibi no mu bantu bavuga iby'ubugoryi. Imana yacu ihimbazwe by'iteka ryose. Ijambo ry'Imana rigize umwanya mu mutima wawe riragufasha. Rifite akamaro gakomeye ko guhindura abantu. Rikabakura mu nzira z'urupfu, rikabakura mu nzira z'ubugoryi, rikabakura mu nzira zo gukora ibibi. Iyo umuntu avuga ko ari umuntu w'Imana usenga, ko asoma ijambo ry'Imana kandi aryemera, ariko agakora ibibi, agasinda, agasambana, akiba, akabeshya, ijambo ry'Imana ntacyo riba rimumariye. Ndetse muri Zaburi 119 umurongo wa 11 ho hatubwira ko ijambo ry'Imana iyo ribonye umwanya mu mutima w'umuntu rimukorera ibintu bikomeye bikurikira. Zaburi 119 kuri uyu murongo waho wa 11 hari iri jambo ritubwira riti nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ijambo ry'Imana ribitse mu mutima wawe rirakurinda rikakubuza gucumura ku Mana. Reka tunavuge ko ijambo ry'Imana rikora n'undi murimo w'ingenzi. Ijambo ry'Imana rihuza abantu. Iyi si bitewe n'imbibi z'ibihugu, iyi si bitewe n'amoko atandukanye, indimi zitandukanye, ibara ritandukanye, ibyo byatumye Satani aboneraho inzira
yo gutandukanya abantu ariko ijambo ry'Imana rikora undi murimo w'ingenzi cyane wo guhuza abantu. Ibyo tubisanga mu gitabo cy'Abefeso igice ni cya kabiri, dusomye duhere ku murongo wa 11 kuko ijambo ry'Uwiteka muri Yohani igice cya mbere umurongo wa mbere hatubwira ko mbere na mbere hariho ijambo, ijambo uwo yahoranye n'Imana kandi ijambo yari Imana. Uwo jambo uvuzwe ni Yesu. Iyo abantu bamwakiriye mu mitima no mu bugingo bwabo, iryo jambo rihuza abantu. Abefeso kabiri 11, nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri, aba bakebwe n'intoke ku mubiri bita batakebwe, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo mutandukanijwe n'ubwisirayeli, muri abashitsi ku masezerano n'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Murongo wa 13, ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo, uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kubumwe, akuyeho ubuganzeri bw'urusika rwari hagati yacu rutugabanya. Amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo abari ababiri abareme umuntu umwe mushya muri we ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba, awikishije bwa bwanze Imana ihimbazwe. Y'abantu bakiriye Yesu Kristo bakakira ijambo ry'Imana rikabonaho ritura muri bo, rirabahindura rikabagira umwe. Iryo ribabuza kuvangura moko. Ibyago by'abandi umva ari ibyago byawe, imibabaro y'abandi umva ari imibabaro yawe, abashonje umva ari wowe, abari mu mazimbo he umva ari wowe, ingorane z'abandi zikugeraho kuko ijambo ry'Imana ribagerageza icyo rimarira umutima wawe. Ni muri urwo rwego ijambo ry'Imana rirongera rikatugira umwe. Iyo uvuga ko ufite idini usengeramo, iyo uvuga ko uri umuntu w'Imana, ukaba ugifite kuvangura moko, ukaba ugifite kurobanura ku butoni, hakaba hari abagira ibyago ukanezerwa, hakaba hari ababurara ukishima, abambara ubusa ukumva bikunejeje, nta ijambo ry'Imana ribagera kumariye. Ijambo ry'Imana rifite umumaro nanone wo guhuza abantu. Reka tunababwire ko ijambo ry'Imana rifite akandi kamaro ritumarira mu nzego zose. Abantu bo mu nzego zose ijambo ry'Imana ribafiteho ububasha. Reka turi muri Daniyeli gice cya 4 umurongo wa 30. Abantu bo mu nzego zose ijambo ry'Imana rifite akamaro. Danieli igice cya 4 ku murongo wa 30, aho hari ubwami bwari bukomeye i Babuloni, ariko ijambo ry'Imana rifite ububasha aho naho ryashoboye kuhinjira maze bagira icyo bavuga. Nuko uwo mwanya ijambo risohora kuri Nebukadineza, yirukanwa mu bantu akajarisha nk'inka, umubiri utondwaho n'ikime kiva mu ijuru kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nka moya y'ikizu, inzara ze zihinduka nk'izibisiga. Uyu Nebukadineza yari umwami ukomeye wategetse Babuloni. Yasuzuguye Imana yo mu ijuru, yibwira ko Imana itamugiraho ububasha, ariko ijambo rivuye mu kanwa cy'Imana ryamwirukanye mu bwami. Aragenda aja kurisha nk'inka, inzara ze ziba nk'izibisiga. Ku ijambo ry'Imana rifite ububasha, mu nzego zose ijambo ry'Imana rifite ububasha. Reka ndebe kuri uyu murongo wa 31. Hanyuma iyo minsi njyewe Nebukadineza nuburira amaso yanjye mu ijuru, ngarura kenge mpera ko nshima isumba byose, ndayambaza nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo ari bwo bwami butazashira, kandi ingoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi, Imana yakihimbazwe. Ijambo ry'Imana rifite ububasha mu nzego zose, haba mu bami, haba mu baprezida, haba mu bajenerali, muri polisi, mu baturage, mu nzego zose ijambo ry'Imana rifite mu bubasha. Iyo abantu basuzuguye Imana, Imana nishobora kubasuzugura. Reka tunabumenye ko umwuka abantu bahumeka bawukesha imbabazi z'Imana. Reka turebe mu gitabo cy'intambara ikomeye, ni igitabo cyiza cyane, ku rupapuro rwa 92. Aho turahasanga nanone uburyo ijambo ry'Imana rifite akamaro gakomeye mu nzego zose. Dieu a destiné les écritures à être le manuel de l'humanité entière, étudié dans l'enfance, dans l'adolescence et dans la gémir. Imana yagenye ko ibyanditswe byera ari ryo jambo ryayo rihinduka umuyobozi w'ikiremwa muntu. Uhere iryo jambo ikiremwa muntu gikwiriye kuryiga, uhereye mu bwana, mu busore, ndetse no mu zabukuru. Imana ihimbazwe cyane.
waba uri umwana ijambo ry'Imana rifite icyo rigutegeka, waba uri umusore uri kubyiruka ijambo ry'Imana rifite icyo rigutegeka, ndetse waba uri n'umusaza ugeze mu zabukuru ro mukecuru ijambo ry'Imana cyagufiteho ububasha. Elle nous ont été donné comme une révélation de sa personne. Ijambo ry'Imana twararihawe kugira ngo riduhishurire uko Imana iteye. Chaque vertu discerne jente un jour nouveau si le caractère de son auteur. Uko turushaho gusobanukirwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, niko turushaho kumenya neza uwaritanze uko ateye. Byanditswe biratubwiye ngo iryo jambo, l'étude de ce livre est le moyen de nous faire entrer en communion plus intime avec notre créateur et nous donner une connaissance plus nette de sa volonté. Ijambo ry'Imana turyize neza niho dusobanukirwa n'ikimana, niryo rinoza isano yacu hagati isano yacu n'Imana, maze bigatuma tumenya n'ubushake bw'Imana. Elle sert de voie de communication entre Dieu et l'homme. Ijambo ry'Imana niryo rihinduka inzira iduhuza twebwe n'Imana. Iri jambo ni ry'agaciro mu nzego zose rifite akamaro. Reka tunavuge ko ijambo ry'Imana uretse ibyo gusa ahubwo na niryo nta muntu ufite uburenganzira bwo kugira ica ryongeraho. Imigani 30 umurongo wa 5 haranditswe, imigani 30 umurongo wa 5 hariho iri jambo ritubwira akamaro k'ijambo ry'Imana. Imigani 30 umurongo wa 5 hati umurongo wa 5 n'uwa 6 ijambo ry'Imana ryose reragerageragezwa niyo ngabikingira abayihungiyeho, ntukagira ico wongera ku magambo yayo kugira ngo utaguca ugasanga urumunyabinyoma. Ijambo ry'Imana ririhagije, nta muntu ukwiriye kugira ikindi ryongeraho. Kukura musugize icyo ugyongeraho Imana yagucaha ukagaragara kuri umunyabinyoma. Ndetse iri jambo ry'Imana ribereyeho kutweza, ribereyeho kutweza no kudutunganya no kutuboneza. Ni igitabo cya Yohana igice ni cya 17 umurongo waho n'uwa 17 ahatubwira ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ijambo ry'Imana ryeza abagabo, ijambo ry'Imana ryeza abagore, ryeza abasore, ryeza abakobwa, ryeza n'abana batoya. Ndetse muri Yohana 15 umurongo wa 3 haranditswe ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ijambo ryavuye mu kanwa cy'Imana iyo riguye mu matwi y'umugabo, y'umugore, umusore n'umukobwa, rirabeza rikabatunganya. Ndetse reka tunavuge ko mu Batesalonike ba mbere 4:3 hatubwira ko iryo jambo rikora umurimo ukomeye cyane wo gutunganya abaryakiriye bose. Twari ku ijambo ritubwira ngo akamaro k'ijambo ry'Imana. Iyo uryiga ntirigukorere ibi bintu ko tumaze kubibona uburyigira ubusa. Igihe cyawe ubugipfusha ubusa. Ujya mu rusengero uba wirusha. Mu Batesalonike na ba mbere igice ni cya 4 dusomye ku murongo wa 3 haranditswe ngo ikimana ishaka niki, nukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we wezwe ufite icyubahiro, mudatwarwa n'irari ryo kurigira nk'abapagani batazi Imana, kandi ngo umuntu wese areke kurengera cyangwa kuriganya mwene se kuri ibyo, kuko umwami wacu ahora inzigo y'ibyo byose nk'uko twabanje kubabwira no kubahamiriza. Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Imana yakihimbazwe by'iteka ryose. Nuko twari ku nsanganyamatsiko yatubwiraga akamaro k'ijambo ry'Imana riraduhindura, rihuza abantu, ni ry'agaciro gakomeye cyane, ndetse rifite umumaro mu nzego zose z'abantu, riyobora abantu mu nzira yo gukiranuka. Yohana 14:6 Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, kandi atuyoboza ijambo rye. Ikindi kandi riratweza rikadutunganya. Tuzakomeza kugenda tubagezaho ibiganiro nk'ibi byiza by'akamaro k'ijambo ry'Imana n'ikimana ishaka ko ritumarira mu buzima bwacu bwose, kandi ibi biganiro muzakomezwa kugenda mubigezwaho n'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Imana ibahe umugisha aho muri hose, kandi ijambo ry'Imana ribeze ribatunganye, rizaduheshe n'amaherezo yo kwinjira mu bugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Reka noneho dusenge maze dusoze iki kiganiro cyacu. Turagushimye muremyi w'ijuru n'isi,
tugushimiye ijambo ryawe watanze ku isi binyuze ku bahanuzi n'intumwa, utumye umwuka wera kugira ngo abahishurire ibyo washakaga ko bimeye abantu ku isi bamenya. None natwe tukaba twarabimenyeshejwe binyuze mu watoranije kugira ibikoresho, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ijambo ryawe tubonye ico rimarira baryakiriye, iri ngaho nirikore mu mitima y'abahungu n'abakobwa bawe ico waritumye, kandi ku iherezo rizaduheshe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose, buwe muri mitima yari yarabye bugakize imibiri ya munzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose, nivugururiye rigeze mu mutima nigide hajyari byibasi y'umuntu, ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.